Bahinga gahoro, bahinga bitonze, bahinga bihuta, bahinga bikabije. Ayo magambo yose n'ayandi tutarondoye hano agaragaza ingingo yo kwerekana uburyo igikorwa cyakozwemo. Aho rero uzahita wanzura uvuge ko ari ingerayiki cyangwa se umugereka w'uburyo. Ubwoko bwa kabiri ni amagambo ni ingera y'inshuro. Ingera y'inshuro rero ni iki? Yo ni amagambo asobanura inshuro igikorwa kivugirwa mu nshinga cyakozwemo. Aya magambo yasubiza ikibazo kivuga ngo kangahe cyangwa se inshuro zingahe. Niwumva ijambo baguhaye risobanura inshuro iki gikorwa cyakozwemo, uzamenye ko ari ingera. Kenshi, kabiri. Wiga kangahe icyongereza? Niga kenshi icyongereza. Kenshi aho ngaho ntuzayitiranye n'inshinga kuko yaje yerekeje inshinga kwiga. Ntuzayitiranye na ntera.